Yes, reka nanone nongere mbasuhuze mwebwe mudukurikirana aho muherereye hose. Hari utuntu dutatu ngira ngo nkubwire. Utu tuntu nutugenderaho uzabasha kubaka ubuzima bwawe, uzabasha kugera ku kintu utatekerezaga ko wageraho. Gusenga ni kimwe no gukora ni kimwe. Iyo turimo dusenga tuba turimo dufungura imiryango yari ifunze, noneho nyuma yo gusenga twongeraho gukora. Nkubwire inshuti yanjye wowe nkurikiye, nusenga gusa uzasenga wiyongeze, wongere usenge, wongere wiyongeze, nta n'icyo uzabona. Ariko iyo umaze gusenga icyo wasengeragaho ukarenzaho ugatangira kugikora, bivuze ngo Imana iha umugisha imirimo y'amaboko yawe. Biravuga ngo nzaha imigisha imirimo y'amaboko yanyu, ntabwo ivuga ngo nzaha imigisha amagambo mukoresha murimo musenga. Iyo dusenga tuba turimo twinginga Imana ngo ifungure ya miryango. Noneho nyuma yo gufungura imiryango dukenera kwinjira muri ya miryango. Niba uzi usengera akazi, bisaba ngo umare gusengera akazi ugende ugerageze. Iyo ikintu gisengeye ntugerageze uba wamaze kubura ubwenge. Tangira uyu munsi wige ibyo bintu ubigendereho.